abakinnyi bose barahari dufite ingeri zose hari abakinnyi bakiri batoya hari n'abandi bafite ubunararibonye abakinnyi bose barifuza gukina uriya mukino bariteguye kugeza ku munsi wa nyuma muri rusange bose bariteguye uretse Yusefu tutajyanye nawe abandi bose bariteguye mugatamu washobora gukina cyangwa se ntakine ariko yakoranye imyitozo natwe kandi nawe ariteguye Mais ils s'entraînent avec nous, donc nous on est parti là-bas pour jouer le match, et on était prêts et nous on a donné un faveur pour. Twagiye hariya tugiye gukina twari twiteguye gukina twafashije iriya kipe twari dufitemo amahitamo abiri ko twari kubatsinda tukabatera amaga cyangwa se tugakinira imikino ibiri hano mu rugo rero twabagiriye impuhwe kuri twe gukinira imikino ibiri hano birumvikana ko ari byiza imbere y'abakunzi bacu ndetse no mu kirere tumenyereye ikibuga dukinaho turakizi neza ariko nyuma y'ibyo tugiye gukina n'ikipe nziza muri tekiniki ifite umutoza mwiza iyimazemo imyaka ibiri yaguze abakinnyi barenga batandatu bo ku rwego rwo hejuru rero ntabwo bazaza hano baje guseka kandi natwe ntabwo tuzaba turimo guseka dufite inzozi nk'uko nabivuze ntabwo ari inzozi ahubwo turashaka ko biba impamo kandi ibyo ntabwo ari byo muri tekiniki ahubwo ni amayeri yo mu mutwe nizeye ko tuzaba duhagarariye ikipe nk'abana b'ikipe ku bw'amateka yacu ku mateka y'u Rwanda kuko ubu ntabwo duhagarariye Rayon Sports gusa uyu munsi duhagarariye u Rwanda nitujye mu matsinda tuzaba duhagarariye ibendera ry'u Rwanda ntabwo tuzaba duhagarariye idarapo rya Rayon Sports kandi nizeye ko tuzaba turi muri ibyo birori on va représenter donc le drapeau de Rwanda on va pas représenter le drapeau de Rayon Sports j'espère que on sera donc à la hauteur de cette cérémonie. Il y a un groupe qui groupe, il y a des matinda, il y a un hafi itanishize. Un groupe qui te goûte neza. Urebye mu mutwe urebye imyitozo ibivugwa hanze byose turabyirengagiza twiteguye neza donc imache tugomba gukina na umutima ukomeye kandi tugomba yuko tugomba kwikarifika ahantu bihereye navuga ko bihereye kuri ku bafana bacu iyo ubona ko abantu bafite inyota yo kongera kwandika amateka donc ntabwo wicara ngo wumve uri hamwe ni ikintu ugomba gutekereza mu mutwe ni ikintu ugomba kwishyiramo yuko kigomba gukorwa byakanga byakunda twagize amahirwe imikino yose igiye kubera inaha ni intwaro navuga ko ni amahirwe atabonerwa buri wese kuri twebwe nicyo kintu tugomba kwitwaza ku bakinnyi ndakeka buri mukinnyi wese izi mace ni mace buri mukinnyi aba yifuza gukina ni mace umuntu aba arota avuga ati ndarota gukina zino mace ni mace zirimo marketing nyinshi nk'uko coach yabivuze kujya mu matsinda ni ibintu bikomeye harimo prize ikomeye cyane kujya mu matsinda donc uba exposed fani na kapiteni Rwatubyaye Abdul byinshi babigarutseho ku izi gihe byinshi babigarutseho bijyanye n'abakinnyi uburyo biteguye Rwatubyaye Abdul ati twebwe nta kintu na kimwe cyo hanze kibuga turimo turatekereza focus ni imyiteguro turiteguye twiteguye gutanga ibyo dufite byose tugashaka intsinzi intego ni amatsinda nicyo dushyize mu mutwe ntabwo dushaka ibivugwa hanze kibuga byatubera ikirangaza byose ntabwo dushobora kuba tubyitayeho umutoza akavuga ati abakinnyi barakora imyitozo yaba na mugadamu wagize ikibazo ndetse na SF urwaye atari ko bose barakoze imyitozo ni amahitamo yanjye yo kuzamenya uwo nkinisha n'uwo ntakinisha igihari saa sita na 45 kanze nguhe icyo bita update update indege ya Ethiopian Airlines yageze Kigali mu Rwanda saa sita n'iminota 45 yari itwaye abasifuzi bane bambaye amashati y'ibitenge atukura amapantaro y'umukara n'inkweto za godas z'umukara abo ni abasifuzi baturukaga mu gihugu cya Guinea bagomba kuza gusifura umukino wa Rayon Sports na Al Hilal abasifuzi rero bamaze kugera mu Rwanda baraye mu Rwanda
ndetse mfite n'ifoto yabo nyine bakirwa na CAF Medical Officer w'umukino Dr. Higiro Jean Pierre niwe bakiri bari muri hotel saa sita nimero 45 bahageze abagabo bane b'abanyagineya bagomba kuyobora uyu mukino so Rayon Sports nashimye cyangwa nshimye icyo Rwatubyaye Abdul atangaje hari byinshi byinshi bihari ngira ngo naisa nuko match zaba behind closed doors nta bafana bazakina a wiklo bazakina nta mufana uhari itangazo Rayon Sports yarayitanze yarishyize ahagaragara ndetse ngo n'abantu 25 bemewe niko numvise ngo 25 bemewe bavuyemo ubwo niyo yemereye Rayon Sports kuko ari izati yemereye abantu bahuye na Rayon Sports yasohotse we are away urumva iri muri Libya ubu tuvugana so bavuze bati rero usibye abakinnyi na staff abandi bagomba kuba bicaye muri stade bagomba kurenga 25 iyo ni arihirangira na komite nyobozi ishobora kuziretruva batanu 25 ubwo kandi televiziyo yo ntago igomba kwerekana ikindi bavuze ari hari Bengazi yavuze iti ikindi ntago iyi match igomba kuba televiziyo n'abanyamakuru ngo bazemerera bake ibyo abanyamakuru yo simbizi ngaho ariko ngo bavuga ku ruhande rwa Rayon Sports ko ngo abashyitsi Rayon Sports igomba kuzana ari ejo bundi kwa gatanu 25 mu rukerera rwo kuwa gatanu masaa 9 n'igice za mu gitondo nibwo bari gusesekara gice cya mbere cyabo cya Al Hilal abandi baza ku mugoroba kuwa gatanu w'ejo n'ubundi ejo bari kuwa gatanu bivuze iki no kuza kwabo ntibemeye ko hari umuntu bafotora ntibemeye kugira icyo baganira ntibemeye kugira icyo batangaza mbese bo barashaka bafite ya myumvire cyangwa se n'ubundi ntibaba barabona ubundi ariko ya myumvire muri Afurika bavuga bati detaye yatuma adversaire ashaka kutumenya cyangwa se ashaka kumenya ibyacu ntago tubishaka ntago dushaka ko ibintu byacu biba published ngo mumenye kanaka yaje n'iki ibyacu turabigenza gutya ati kandi n'ikindi kintu niba munabibona neza nge nakunze uburyo Rayon Sports yitabifashe nk'ikibazo kuko ni ikipe ifite abafana benshi mu gihugu ntawe bihakanye ikipe ifite abakunzi benshi ndetse ari yizeye yuko umufana umukinnyi wa 12 yaza kubafasha ariko kuvuga ngo tuzakina nta bafana icyo nta kibazo kuko n'ubundi ariko ari away kuri ya stade nabonye Bernard Martyr y'ibihumbi 11 imirire bigurumana ahubwo nibo byari kuba ari disadvantage kuri bo kuba rero bari mu Rwanda bagiye kwakirwa ni Al Hilal Bengazi ubwiri no ku mwanya wa 4 n'amanota 5 ntago yatangiye shampiyona neza ni kivuga ngo nayo ni boost kuri yo kuko nuhera 2023 igihe Rayon Sports yatangiye kwitabira imikino nyafurika bwa mbere ijya muri CAF Champions League igakurwamo na Esperance de Tunis yakurwagamo iri away buri gihe 2026 itangiye gukina CAF Confederation Cup yakuruwemo iri away ikipe zo muri Miss Al Ittihad mu Misiri yarabatsinze za DSM muri Congo yarabatsindaga buri gihe igakurwamo kuri away iki kintu cyo kuvuga ngo home advantage muri Afrika ntitujya tukivuga tujye tucyakira niko tunacyakirane koko bigera mu mutima home advantage irakonta cyane muri Afrika kuvuga ngo umuntu arakwakira neza koko arakugena byo ndavuga ngo inkoko iri wayishonda umukara ibi rero nubwo bagiye kuvuga ngo tujye gukina turi a week long nta mufana ndizera neza ko mu gihe ubwa bitoje ndetse baniteguye mu mutwe mentaloma technically mu mutima byose bari plan bazabasha guhangana ariko nibajya bavuga ngo no nubundi dufite advantage yuko imikino ibiri igomba kubera mu Rwanda dufite returu nubundi zakenerwa hano Kigali pere nta kibazo tuzatsinda ibyo ngibyo ntago byo bizatuma batsinda tubyibuke neza iyi kipe ya Al Hilal ijya gutsinda Kakamega Homeboys abantu barebye umukino wo kwishyura 4-1 ni ikipe ubona ko bari away nabo byarabatonze bari muri Nairobi bari muri Kenya Kakamega yaragerageje bashaka ibitego biranga Al Hilal ataka biranga match yange ari 0-0 ariko bageze iwayo Bengazi kuri ya Benina Martiri ku 11 miliro yatsi 4-1 byagiyemo biguruka cyane ibyo cyo cyambere 45 yari ibitego bitatu
bafite umwataka ukomeye cyane mu Nigeria ifewanye eze babasindemo nibitego bibiri gatoya ni bafite ikipe ikomeye ariko nabo bizeramo cyane bizeramo home advantage cyane kurusha ibindi byose hari ikibazo nshaka kubaza kubaza kwizigira nyuma yo kumfata karuhuko gato icyambere Rayon Sports ntiyarenganye icya kabiri awikoro iravantaje ari hari Bengazi cyangwa bose ni bya bindi ngo turatugabane nibanga bimeneka cyo kibazo njye nshaka kusubiza abafana ba Rayon Sports namwe kuri YouTube mutubwire gukina nta mufana uhari mwabyakiriye gute mufitiye Rayon Sports kizere kingana gute nubwo izabikinira ku butaka bwo mu Rwanda ariko mudahari mwebwe mwabyakiriye gute cyangwa se murayihereza amahirwe angana gute nganye avuga bati iyo umukino ubera muri Libya Rayon Sports gafata indege y'abafana yego ntibari kwinjira kuki kafi ibingibi yabyirengagije abantu babasubiza gute barimo kwibaza icyo kibazo kwizigira muri aka kanya iki kibazo wari kukibaza iyo biba byaraturutse mu bushake bwa Al Hilal Bengazi gukinira mu Rwanda Rayon Sports ubushobozi n'uburenganzira yari ifite bwari ubwo kujya gutera amaga Al Hilal yisanze wayo Rayon Sports icyo cyemezo cyari kuyifavoriza yanze kugishyira mu bikorwa nk'abantu yari gutera amaga yari yagezeyo yateguye match ibintu byose biri tayari nashobora kujya muri Rayon Technique gahubwo twe tuje gukina mujye mu kibuga dukina abandi bakavuga bati twa kuko nta gisubizo cya kafu cyaje igisubizo cya Al Hilal cyo gusaba ko match isubikwa cyaratanzwe ariko Rayon Sports nta gisubizo ntiyazibuzwa kujya muri Libya ndetse na match yahagaze Rayon Sports ni muri Libya nubwo ikintu cyashobokaga ni uko Rayon Sports yari kuvuga ngo twe twaje gukina nimujye mu kibuga dukina noneho ikipe yabyanga yavuga ati ifite za trauma Rayon Sports ikavuga ati twebwe mwabisabye CAF nta cyemezo yabifasheho ku buryo tutakina icyo gihe ikipe ikavuga ati twebwe turarwaye emotionnellement turababaye ntabwo twajya mu kibuga hari na email bavuga ko yaje Imero avuga ko yaje igahagama muri telefone. Oya yahagamye mu biro. Kandi kubyakira. Yavuga yuko ngo kafu. Bavuga ngo kafu ngo yohereje imeri. Iyandikira ferwa fu kugira ferwa fumenyeshe Rayon Sports. Ubu ndi yahagamye. Ihagama mu biro. Ihagama. No biro cyahagamye hariyo urenzira imbere y'intwari. Ariko nanone hari ikintu kwizigira avugaga ngo yaba Rayon Sports yajyanye indege y'abafana itwaye indege y'abafana tubyibuke neza ko ikipe ya Rayon Sports n'ubundi yagiye kubwirwa ko mashi itakibaye iyo yaragezeyo kandi ko yakoze urugendo mbere bo bataranatanga niyo baruwa yo kuvuga ngo mutwihanganire ibiza byiswe Daniel bitumereye nabi ntabwo ibyo bintu bari bakabitangaje sibyo ariko nanone n'ubundi iyo ijyayo bakavuga ngo mashi iraba sibyo ko n'ubundi kuntu bari bameze abantu bari gupfa sinzi ko byari no kubakundira iriya miriyo bakivuga tuzayatsa n'abari bari kubemera bakagira icyo gihe rero Rayon Sports muri make ya Rayon Sports yabaye ifura baganira neza mu muco wacu tuvuka turatabarana ntabwo wasonga umuntu ari mu byago bemera ko match zizakinirwa i Kigali icyatumye umukino uza kubera i Kigali ni cas de force majeure kuko Al Hilal imaze gukuramo Kakamega Boys ntabwo yari azi ko Daniel izaza mu gitondo ni ibintu batagize mu ruhare nicyo bita cas de force majeure ibyago bitateguwe iyo cas de force majeure ni ibaza i Kigali ni ibitateguwe cyangwa bitunguranye ibyago ntabwo biteguwe so abanyaribe bafite ibyago baganira na Rayon Sports match bemere ko izi Kigali ntabwo ije Kigali ku busabe bwa Libya bwa Al Hilal Al Hilal kiretse yandikira kafu yibwira ngo bitewe na gutya turifuza ko match ibera i Kigali cyangwa se notre stade n'est pas homologué nkuko bavuga ati wenda na ntidufite stade yemewe none turasaba ko twakina match i Kigali icyo gihe uyu munsi kafu yari kubabaza ati ko mwabisabye mwebwe akaba rimwe mwisabiye kuza i Kigali mu Rwanda kimuri kwanga abafana kimurimo muranga abafana rero ni cas de force majeure yazanye Al Hilal
abarebe ntago barenganye ari hirari biri mu burenganzira bwayo kuko izakira izakira ni nkuko mwagera muri Libya ikavuga ati match yacu turakira nta mufana uhari biba mu burenganzira bwa club ikavuga ati bitewe n'impamvu ABCD nta mufana dushaka kwaza kuza kuri stade ikipe ya Al Hilal amakuru icyambere ni amakuru yaraperereje imenya strength imbaraga za Rayon Sport zishingiye kuki barayibwiye bati Rayon Sport niba itaba ari nziza mu kibuga igira umufano uyisunika ku munota wa 70 cyane toroshe bacane toroshe bararirimba baravuga ngo barashaka igitego cy'umufana umutoza aratsindwa bakamuvugiriza induru abakinnyi baratsinda bakabaha amafaranga nabo bafana ba Rayon Sport ayo makuru Al Hilal irayafite iravuga ati rero twebwe nk'abantu bagiye kwakira umukino wa mbere reka dushyireho amananiza azatuma nta wa mufana uzaza kutuvugiriza induru hari tunibabari Rayon Sport tuyinige tuyice noneho tunayihorahoze ku buryo dushobora no kubyuka muri match ne turi cyagenda abafana baje ngo bazaze ntacyo bizaza bije kubafasha kuko baba batsinzwe cyane turashaka gutsinda ikipe tukayihana impamvu televiziyo batarimo barazishaka muri Libya bari mu cyunamo cy'abantu bapfuye bazize Daniel baravuga bati rero kwerekana match ni ukubyinjoyinga ni uguha abantu entertainment kandi turi mu kiriyo n'amahame y'idini ya Isilamu abenshi mu banyaribiya ni abayisilamu 99% ntabyemera ko bagomba kwishimisha so ndavuga ngo rero Rayon Sport ntabwo yarenganye biri mu bubasha no mu bushake bw'ikipe ya Al Hilal iyo Al Hilal iza mu Rwanda ku bushake bwayo icyo gihe nibwo twari kuvuga ngo CAF ifashe icyemezo kiri unfair ariko uyu munsi muyemerere yaje par cas de force majeure igomba gukina ishyizeho kondisiyo zayo ntawe bikwiriye kubangamira urakoze cyane reka twumve noneho iyo ikintu wari wambajije nakubajije biravantaja bombi hari uwo byavantaja ese bwo nubwo iyo bishyizeho hari icyo biyamfatajaho yes ikipe ya Al Hilal Benghazi birayavantaja izakina nta gitutu ifite ariyo mpamvu Rwatubyaye Abdul ntamanya nawe Rayon Sport murajya kurangara muri ibyo bintu ngo baje iwacu ngo barakinira iwacu ngo avantaje zose ziraza iwacu is not the case murarangara gato ikipe irabasoza yambuke nuvuga ngo Rayon Sport igomba gutegura match cyane cyane iya mbere en conséquence igomba gutegura uyu mukino n'imbaraga zayo zose kuko iyi match ni match iba icyizere cyo kwinjira mu matsinda bagomba kurwana n'uburyo izamu ryabo ritazinjiramo igitego ejo ni nayo approach tactique yagakwiriye kuba umutoza arimo aratekereza uyu munsi bagakwiriye kurwana no kudefanda ariko amen mutabaganarwa no gutsinda igitego kuko away goal iracyakonta muri Afurika so Rayon Sport nta nkuko Rwatubyaye yabivuze twizere ko ariko muri groupe bimeze nibirinde ikintu cyitwa ibishobora kubarangaza ibyo aribyo byose bategure match a conséquence biri mu nyungu rero za Al Hilal Benghazi nta mufana uzaba ubari hejuru ubatera igitutu ubaririmbira bazakina match yabo bayikine bari tranquille ni inyungu zabo cyane zo kuba uyu mukino bazabakina nta bafana bahari nta avantage ku ikipe ya Al Hilal abareyo ntibakwiye kurangara ari umwe mu bagabo byabavantage kuri Al Hilal njye mbona ko ahubwo ari 50-50 gute ni ikipe uvuze ngo tukuyemo abo bakinnyi wenda 20 babuze kujya kuri fed match na staff ya Rayon Sport kwemera abo 25 wenda bo muri board cyangwa se ba club basanzwe ni ikipe mu kibuga njye mbona ko ari 50-50 kubera ko nabo ubwabo ntibavantajwe twagiye tubona ejo bundi Almeher ikina na Yanga abafana baraje stade yari yuzuye ukabona ko Yanga yagerageje sifata n'abanyarwanda bavuga ati muze mudushyigikira mudufashe umufana ni ikintu gikomeye kuko bavuze ngo turakina a wiklo behind the closed doors bivuze ngo yaba Al Hilal Benghazi yaba na Rayon Sport mwese nta mufana mufite
uyari sapati yanyu nuwari kuvuga ngo hari abanyaribe batuye mu Rwanda baraza gushyigikira Al Hilal ntago ari buze abalejo ntago muri buze bivuze iki rero bivuze ngo abanyaribe baba mu Rwanda bazaza my dear friend ni behind the closed doors bijyanye na invitation bagwaye ariko bo bari mu rugo bashobora gutanga invitation 500 munese hazaba harimo umufana eh hazaba harimo umufana Oye bashobora kubita invitation invitation zavuga bati aba ni abantu muri diaspora bacu ni abantu biga hano na ambasaderi bacu na bagatanga invitation okay ntabwo turi hano rero turi hano twatekereza ntabwo abanyaribia ari benshi n'ubundi mu Rwanda barahari ariko si benshi n'ubundi ku buryo baza ngo bakubite stade ku buryo baza na wa murindi w'abafana ba Al Hilal ariko Al Hilal na twari tuganira n'umugabo wari uri muri Libya na novaya na turi kumwe aratubwira ati bro twagize amahirwe ntibakirira hari ntibakinira hari ntibatwakinira hari abonye imiriri bihari the stade zirimo zubakije amabati ati umuntu arabyina imeze urugero rwiza rwa stade yabo iriya Benina ni nka Signal Iduna Park iriya Dortmund aho hagati ya pitch nahantu aho ikibuga kirangirira nahantu abafana babari babyejanye batandukanyijwe na senyenge ku buryo ki ushobora no kujya kurengura umupira akaba gukubise n'ikindi byumvikana ko umurindi w'abafana barasakuza ikintu ukabyumva mu matwi yawe mabati ni urabona kwa kundi stade batuma na Vitality Stadium ya Bonn Mose nabonye ari kwimeza iri ibintu by'amabati ayo mabati stade mabati ayo mabati barajegeza my dear friend barafana kuva ku munota mbere kujya ku munota wa nyuma Rayon Sports bigira rero avantage ntabwo bavuga ngo ni 50-50 kuko abantu bari away bagomba barimo barafunga detail ariyo yose ishobora kuba disadvantage ikindi rero niba turi 2023 ikipe iri kuvuga ngo turashaka gusubira mu matsinda duheruka mu 2018 mu myaka itanu ishize gutekereza uburyo urageramo abenshi bari gutekereza bagezemo ariko ntibatekereje kuyitegura kuko umukino wa mbere uguha ukuzakina uwo kwishyura nubwo buri muri avantage yabo uko bazaba bakiriye ariko uwa mbere ngo uzatuma bavuga bati turinjamo mu kwishyura dute iyi kipe Rayon Sports turi kuvuga nayo iri kubitekereza kuko ntabwo tubitekereza tunabyifuza cyane kurusha bo ubwabo banabikumbe banabinyotewe bo biteguye dute biteguye bate iyi Al Hilal mpamya neza ko mu makipe bahuye baheruka guhura n'umwarabu ngira ngo bari mu matsinda ya CAF Confederation bari kumwe na Yusemanje bari kumwe na Gormahia bari kumwe na Yanga iriya kipe ya Yusemanje byo muri Algeria bayikuyeho amano inota rimwe mu mikino ibiri basindiwe na Kigali baranganya bivuze iki rero ku mwarabu bagiye guhura Al Hilal Benghazi njye mpamya ko adakomeye cyane mu buryo buri technique buri tactique na technique adakomeye cyane no kumubahuye bandi bivuze iki witeguye neza 50-50 witeguye neza ndi kuvuga abakinnyi kuko nibo ba acteur principal nibo bazajya mu kibuga bakajya gushaka iyo nsinzi bakajya kugarira neza bagashaka icyo gitego kimwe cyangwa bibiri witeguye neza ikipe wayiva imbere tutirengagije wa mufana wavuyeho cyangwa agiye ibyo babyirengagize n'ubundi bari gukina bari away ahubwo bavuga bati biragenda bite ahubwo abakunzi ba Rayon Sports mutubwire muzafana mute zafanira hanze ya stade siko biriya bizagenda se bazashyira ubundi amakuru nari mfite nuko iyo bemera nka televiziyo y'u Rwanda ikabereka y'u Rwanda aho izahogeza ngo natwe ntabwo tubizi neza mugure radi mugure amabafure manini mwicare ahandi mu kibuga ubundi mujye muvuga babumve cyangwa se n'indirimbo byose n'ingoma bishyira inyuma ya stade ngira ngo ngayo nguko rero bya Rayon Sports ndaje nyine mu butumwa bwanyu ariko iyi kipe yigize akarakajya hehe yo ni ikipe imeze gute ni ikipe yifashe gute nubwo iwabo bagize ibyago by'ibiza ariko ubundi mu mupira w'amaguru ni ikipe ihagaze gute erigazi itazirwa ilahop yashinzwe mu 1952 ikaba ikinira kuri stade yitwa Martire iherereye Benina Ibengazi mu gihugu cya Libya iyi stade ifite ubushobozi bwo kwakira 10,000 n'abantu 550 umuyobozi wayo yitwa Nader Bushnaf umutoza wayo yitwa Tarek Tabet n'umunyatunisia wavutse tariki 16 z'ukwezi kwa munani mu 1971 uyu nguyu akaba ari umukinnyi wahoze akina ikipe y'igihugu ya Tunisia ari umudefanseri
ubuzima bwe bwose nk'umukinnyi yabubaye mu ikipe y'Esperance de Tunis. Uyu mugabo yari ari mu ikipe y'igihugu cya Tunisia yitabiriye igikombe cy'isi cya 1998 ndetse na 2002. Uyu mugabo mu gutangira gutoza yatangiye atoza ikipe ya Karegi Sirite hari mu mwaka 2008. Iyi kipe ntabwo yari yatoje mu gihugu cya Libya kuko yatoje n'ikipe ya Al Ahly Benghazi ndetse n'andi makipe menshi yo mu gihugu cya Tunisia. Iyi Al Hilal Benghazi mu mwaka 2021-2022 yasoje ku mwanya wa kane mu itsinda rya mbere muri shampiyona y'igihugu cya Libya bitewe n'uburyo igihugu cya Libya cyamaze gucika mu kabiri bitewe n'ubutegetsi. Al Hilal Sport Culture and Social Club izwi nka Al Hilal Benghazi ni ikipe y'umupira w'amaguru iherereye mu gihugu cya Libya ikaba iri mu mujyi wa Benghazi. Iki ni icyiciro cya mbere mu gihugu cya Libya. Iyi kipe mu gihugu cya Libya ni imwe mu makipe ari kugaragaza umuvuduko w'iterambere yaba ari mu bikorwa remezo ndetse n'uburyo bateguramo ibintu byabo. Amafaranga barayinjiza dore ko bafite na Nader Boshnaf umwe mu bagabo bafite amafaranga menshi mu gihugu cya Libya ariko kandi bafite n'umuyobozi w'imikino witwa Hosamedin BTA. Uyu mugabo ni umwe mu bagabo batoya ariko bazobereye mu by'umupira w'amaguru. Uyu Bezier yageze mu ikipe ya Al Hilal Benghazi niwe watumye izamuka mu gihugu cya Libya ndetse uyu mugabo yari umwe mu bayobozi ba siporo muri iyi kipe ndetse akaba ari n'umwe mu batoya bari kuri umugabane wacu wa Afurika. Ariko ibi byose yabigezeho nyuma y'aho igihugu cya Libya gitangiye kuvira mu ntambara cyari kirimo. Al Hilal Benghazi ni umwe mu makipe akomeye mu gihugu cya Libya ariko icyerekeranye n'ibikombe byo ntabwo ari byinshi kuko nta bitandukaniye na za zindi zose tubona hafi aha ngaha. Ariko iyi kipe ni imwe mu makipe afite amafaranga menshi kuko nk'uyu mwaka ndetse n'umwaka ushize yaguze abakinnyi bavuye imihanda yose kuri uyu mugabane wa Afurika aho harimo ibihugu nka Senegal, Algeria, Nigeria, Namibia ndetse n'igihugu cya Tunisia. Imyaka 12 irashize igihugu cya Libya cyugarijwe n'intambara gusa kuva icyo gihe Libya ntiyongeye kuba icyo yahoze. Igihugu cyinjiye mu ntambara z'udaca z'ubutegetsi zifite inkomoko hanze n'imbere mu gihugu. Izi ntambara zatanyaga abagituye imyaka 12 y'intambara z'imbere mu gihugu cya Libya yanahanaguye icyizere cyariho muri 2011 cyo gutangira bushya. Iki cyizere cyakuweho cyo gutangira bushya binyuze mu mahirwe bahawe ry'uwahoze ari perezida wabo Muammar Gaddafi. Ariko iki gihugu cyaguye mu maga n'umupira w'amaguru. Abanyalibiya benshi uyu munsi bifuza ibihe by'amahoro bahozemo umutekano ndetse n'umupira wahoze uteye imbere ku bwa Muammar Gaddafi. Iyi kipe ya Al Hilal Benghazi ni imwe mu makipe yagizweho ingaruka n'intambara nubwo yenda nta kinini yari yarigeze igeraho ariko nayo yakomwe mu nkokora. Iyi kipe ya Al Hilal Benghazi yashoje inshuro ebyiri muri shampiyona ya kabiri mu gihugu cya Libya aho ni mu mwaka wa 1964 ndetse na 1965 ubundi babikoze hari mu 2000 igikombe cy'igihugu muri Libya bagifite inshuro imwe hari muri 2002 ariko kandi babaye n'abakabiri inshuro enye hari muri 1977 muri 1998 2004 2017 ndetse na 2018. Al Hilal Benghazi mu mikino nyafurika iyi ni inshuro ya gatatu bitabiriye imikino nyafurika kuko bwa mbere bayitabira hari muri 2001 icyo gihe baviriyemo mu ijonjora rya mbere 2003 bongera kubikora ariko baviramo mu ijonjora rya kabiri kuva kafu yahindura uburyo amarushanwa yateguramo yitabirwa n'amakipe. Iyi kipe ntabwo yaherukaga kwitabira imikino nyafurika guhera muri 2003 bishatse kuvuga ko itari yarigeze yitabira imikino ya CAF Champions League cyangwa se Confederation Cup mu myaka 20 ishize ariko ikaba yarabigezeho uyu mwaka. Iyi Al Hilal Benghazi ikaba ifite abakinnyi ngenderwaho barimo Faisal Ali Badri akaba ari umunyalibiya ndetse na Moaz Ali Mami akaba ari umunyalibiya bakagira kandi na Hossam Anbiye uyu nawe ni umunyalibiya. Al Hilal Benghazi niyo kipe yonyine nyuma y'intambara yari yaragegoje igihugu cya Libya yateguye umukino wa gicuti icyo gihe hari tariki 18 z'ukwezi kwa 11 2019. Uyu mukino niwo wafunguriye isi yose ndetse n'abanyalibiya kongera kugaruka kuri stade ndetse banakira n'imikino mpuzamahanga. Uwo mukino bari bakinnye n'ikipe ya Gor Mahia mu gihugu cya Kenya. Umukino waherukaga kubera kuri Benin Martir Stadium wari warabaye mu kwezi kwa kane muri 2013. Uwo mukino wakinnye n'ikipe ya Gor Mahia mu gihugu cya Kenya banganyije igitego kimwe kuri kimwe. Kuva muri 2019 Libya nibwo yatangiye kongera gutanga amakipe yitabira imikino nyafurika yaba ari Confederation Cup ndetse na Champions League. Ariko nanone politiki yo mu gihugu cya Libya ni kimwe mu kintu gikoma mu nkokora iterambere ry'umupira w'amaguru mu gihugu cya Libya. Kujya kuri stade ya Al Hilal Benghazi bisa nk'aho ari nko kujya mu kuzi.
kuzimu kuko ibishashi abafana baya biturika ndetse banaririmbira no hejuru akaba ari naho ikipe ya Kakamega Homeboys bakiriye mu ijonjora rya mbere muri Confederation Cup bayitsindiye ibitego bine kuri kimwe kimwe mu byagaragaye muri uyu mukino wa Al Hilal na Kakamega Homeboys nduko ikipe mu gihugu cya Libya ikomeye mu busatirizi bwayo ikipe ya Al Hilal Benghazi ntabwo izwi cyane mu mikino nyafurika ikaba yarigaragaje cyane ubwo yatsindaga ikipe ya Kakamega Homeboys uyu mwaka inabwo abantu bayimenye by'umwihariko no muri tombora ya kafu yari yakozwe nibwo buri munyarwanda wese yatangiye gutekereza ku ikipe ya Al Hilal Benghazi ibitego bine yatsinze ikipe ya Kakamega Homeboys byatsinzwe na Kevin Ezeye Efenyi akaba ari umunyanijeriya watsinze imitego bibiri ariko kandi ibindi bitego byatsinzwe na Osame Belayid ndetse na Kevin Ando akaba ari umunyasenegali ubakinira Rayon Sports itarakinnye ijonjora ry'ibanze ikaba igiye guhura nayo mu ijonjora rya kabiri iyo niyo Al Hilal Benghazi iyo niyo ikipe Rayon Sports igiye guhangana nayo kuri wa gatanu n'amakipe uramutse yageranyije mu mateka n'ibigo ntaho bahuriye bamwe bafite ibikombe bya shampiyona ndetse n'iby'amahoro iwabo ndetse no mu mikino nyafurika bafite aho bageze ariko Al Hilal Benghazi ni imwe mu makipe